umunsi umwe mu gitondo babyuka bavuga ngo rewe ukuntu nawe bahagize sibyo nawe uri umuntu w'umunyarwanda nawe urareba sibyo Mana yo mu ijuru kwiyahura byonyine niho mumaro nicyo cyaruta ni ku isa sita n'igice z'amanywa ndi mu murenge wa Remera mu kagari ka Nyabisindu aho bamwe mu baturage bahisemo kuba munsi y'igiti cy'umwembe ngo nyuma y'uko basenyewe n'ubuyobozi badafite aho bari bwerekeze ubuyobozi bwamubwiye ngo twitegure ngo ku itariki 10 z'ukwa gatandatu ngo niho tuzavamo nkubwo bukeye baza badusenyera abaje kudukuramo ejo batubwiye ko ngo bari gukemura ikibazo birengagije ko hari ikindi kiri inyuma cyangwa se izindi ngaruka zaza zikatujyaho nyuma ngo icyo badashaka ko tugumamo hano ngo tugomba gusohoka bahita badusenyera hamazu abana babuze uko bajya ku mashuri kuko ababyeyi babo badafite aho babashyira twaraye hanze na n'isaha nta hantu dufite ho kwerekeza nta nubwo dufite nta n'ahantu dufite ho kujya twahabuze reka kujya ngo umuntu aze aguteguze sibyo umunsi umwe mu gitondo babyuka bavuga ngo reka ukuntu nawe bahagize sibyo nawe uri umuntu w'umunyarwanda nawe urareba sibyo urebe natwe ahantu turi ubwo se aho impunzi itakurusha agaciro ni he abasa abana bandagaye aho ngaho ntabwo uri kubabona abasa abana bandagaye hano ubusa bagiye ku ishuri imvura yaguye mu gitondo niyaguye nijoro yatunyagiriye hano mu muwembe ubundi baje ejo bundi bageze hano saa sita z'amanywa baravuga ngo ni ukugenda bahita baraza bakuraho amadirishya turara mu kirangozi ejo bakuraho inzugi ngo nitugende baradusohora badushushubikanye abanyamakuru baje kureba bahise babegezeyo ngo tudatanga amakuru turangije turara gutya twiriwe gutya imvura yaguye mu gitondo yatunyagiriye hano nta kurya nta guteka aba bana bose mubona n'abanyeshuri babuze ukuntu bajya ku ishuri ejo twarirutse twaraye tugeze hano saa sita z'ijoro turi gushaka inzu twazibuze bamwe mu baturage ntibatinya kuvuga ko ngo hari abashoramari babiri basa nk'aho baguze ubuzima bwabo ngo ndetse ubuyobozi bugakora igisa nk'ari igikomisiyoneri ngo kuko bari barahawe kuva muri aya mazu ku itariki 10 z'ukwezi kwa gatandatu ariko ngo nyuma y'umunsi umwe baje gusamburirwa aho amazu bikozwe n'abanyerondo ndetse n'abadaso bahagarariwe n'inzego z'umutekano ibyo baheraho batabaza bakavuga ko ibi bidakwiye hano haje abashoramari babiri hari uwaguze mu gice cya ruguru y'aho dutuye hari n'undi witwa Kabuto yaguriye uwo bita Gasana arabishyura ubu dusigaye turi abantu barindwi turimo hagati ntago bari kuduha amafaranga itifu w'umurenge akaza akavuga ngo uri mufate ngo 90,000 umugende ngo muzaza kugurisha ngo babagure se ko abandi bayabahaye kuki twebwe turazira iki ni ukuvangura ni iki twese turi abanyarwanda nta muntu utageze hano niho twavukiye urumva niho twavukiye sinzi impamvu rero bagira ngo bajogore hamwe bamuhe bari kwihererana n'umwe katumuhaye kubera mu kavuyo katumuhaye ibyo bintu bazanye amafaranga kundi bahashaka barangije natwe tukajya ahandi aba hano bahaguze na hari abashenye barahaguze nitwe dusigaye mu hano mo hagati twebwe gitiva katubwira ngo tuvate 90,000 ngo tube tugiye ngo inzu ngo nawe uzikoraho ngo tuzagaruke gufata ingo nyuma ubwo zibyo bintu bibaho urasiga inzira irimo n'inzugi uzisiga ugende reba abana mfite ndabajyana heza ari tikamayi amafaranga sibuko nagurishije mu rugo nkagura amafaranga yo gusubirayo ni ukuvuga ngo hano haje abashoramari babiri umwe aragurisha miliyoni 12 undi agurisha 10 undi agurisha 10 undi agurisha 42 twebwe kudukuzaho ku buntu kandi amafaranga twavuye icyago tugurisha inka zacu tugurisha amato barasubizaho ufite iki 90,000 bari kumanda bimaze iki mfite nk'imiryango 7 imiryango 7 igura 90,000 perezida naturenganure baduha amafaranga uko bayahaye abandi bantu none avuga ngo metero kare ngo azajya ngo ayigura ngo 10,000 metero kare ubutaka bugura 10,000 ese kumva ari mu biza wari gukwemera gutanga icyo amafaranga wari aya mahara hamaze iki kumva nyine ari mu biza ubuyobozi nabwo bufitemo uruhare kuko nakuru gitifu yaza avuga ngo abantu ngo ni 90,000 ese wamubwira safite amazu nanjya niwe ama 90,000 aho yasigarane gitifu aho afitemo umuryango ubwo twakoraga iyi nkuru muri aka gace hari umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Remera Rugabirwa Deo ari kumwe na polisi abanyerondo ndetse na daso gusa yanze kugira icyo adutangariza ku cyo bagiye gufasha bano baturage barimo kubaho mu buzima bwo gusembera
ahubwo ahitamo kurira imodoka ye afumye amarigendera. Iki kibazo ni kimwe mu bibazo birimo kugaragara mu bice bitandukanye by'igihugu, cyane cyane mu mujyi wa Kigali, Gasabo, Nyarugenge ndetse na Kicukiro, aho barimo gusenyerwa nyirizina ngari mu rwego rwo kubakura mu biza, ariko none bikaba ikibazo cy'ingutu kuba barimo gusenyerwa nta handi bafite bari bwerekeze, ibitumye barimo kubaho mu buzima busa no kwangara. Ubwo ubuyobozi buragira icyo butangaza kucyo bugiye gufasha iyi miryango yaba bakodeshaga ndetse na banyiramazu, aya makuru tukaba tuzayagarukaho mu makuru ya Tata. Itegeko ry'ubutaka cyangwa itegeko ry'umutungo riteganya ko umutungo w'umuntu ari navogerwa, mu gihe itegeko nshinga ryo rivuga ko umunyarwanda ari umunyagitinyiro, ariko kibazwa ibirimo gukorera iyi miryango bikakuyobera. BTM TV mu murenge wa Remera mu karere ka Gasabo, hamwe mu harimo kwimurwa abaturage. Ngendi Ndahiro Valensi Papi. Ni bamwe mu bacuruzi bo mu burasirazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Kirehe mu murenge wa Kigina, bacururiza mu isoko riherereye mu gasantire ka Nyakarambi, bavuga ko bamaze igihe gisaga imyaka 8 ibicuruzwa byabo binyagirwa ndetse ibindi bikicwa n'izuba, nk'uko basobanura iby'iki kibazo cyabo. Isoko ntabwo ryubakiye, imvura iratunyagira kandi tugomba gutanga umusoro, nimba wenda ari imisoro mike bayongera, ariko tukubakira isoko riduhame twishyura imvura itunyagirira imyenda ngo ise nabi. Riratunyagira, ngiye nyine turaho. Ariko ibyiza nuko bari twubakiye. Bazi igihe kingana gute muri korera muri tubakiye? Bazi imyaka igera mu 8. Bakomeza bagaragaza igihombo bakomeje kugenda baterwa no kuba iri soko ritubakiye. Burira kwa twaragiza tukanura nk'umukiriya mu gihe yakaje kugura kandi ari nko gushaka kwihuta gutaha, kugura amafaranga akaba araducitse. Ariko ibyiza bari twubakiye byabaranga. Ariko baramutse baryubatse byaba ari byiza kuko byadufasha. Ikibazo cy'imvura buri dusanga ugasanga rimwe na rimwe yangije ibicuruzwa, ukurumbiza n'ingaruka nazo tugenda duhura nazo. Ni mu gihe kuri iki kibazo twavuganye n'umuyobozi w'aka karere ka Kirehe ariwe Bruno Rangira, maze agaragaza yuko inyigo yo kubaka iri soko igeze kure. Kuki isoko byo ni isoko rifite gahunda yo kubakwa, turimo turakorana na PSF, harimo tumaze amezi arenga 6 dutwara inyigo kubigeze ku musozo. Ejo bundi twakoze validation ya mbere, mu mpera z'ukwezi hazaba validation ya kabiri, noneho tujye muri gahunda yo kubaka. Ni isoko dufatanya n'abikorera bo mu karere kacu kugira ngo hubakwe isoko rya kijyambere rya Nyakarambi. Gusa nubwo uyu muyobozi w'aka karere ka Kirehe atangaza ibi ngibi, n'ubundi bamwe mu baturage bacururiza muri iri soko bagaragaza yuko iyo bagerageje kubaza ubuyobozi bababwira yuko biri mu nyigo, akaba ari haba baturage bahera bagaragaza yuko ubuyobozi bwakagombye kugaragaza igihe ntarengwa imirimo yo kubaka iri soko izaba yatangiriye. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kirehe. N'abagabo batuye mu murenge wa Bukuri bavuga ko bitewe no kumva ihame ry'uburinganire nabi ku ruhande rw'abagore, bakomeza kugenda bahohoterwa n'abagore, bamwe bakabakubita ndetse bakanabagenda babakorera ibikorwa bigayitse nk'uko aba bagabo babitangaza. Agate nk'ubu wiwanje twaratandukanye, ejo ndagarusha 700 nkabwira abana sesha ko nyoko nubwo yanyanze ibintu karimo kubigurisha ngo kwatuhahira, abana rero ntibaramenye ubwenge. Icyo rero kikaba kitwishe, ubu narabikoreye ntirikagatuza, ariko simbiriye bitewe n'itegeko ribarengera. Uravuga umudamu polisi ikakuba hafi na ribu. Ejo bundi hari ikigabo cyitwa Gahinda, umugore yagikubise inkoni yagikubise ntuza agafuni mu gahanga, ageze aho ngaho aramubwira ati se ko wakubiswe n'umugore wawe, atubwihangane. Ejo bundi cyana cy'iwanjye kinkubita intosho y'urubavu, ngeretse cayimani ngo kereka gutera ryo kugahanga ngo bakakadoda ngo nibwo nari kubona uko ntanga amakuru ngo se kari umwana wawe kwikubita uragira ngirinde. Nta jambo rwose umugore wanjye yakamaga inka ebyiri zose zikamwa litiro 10, dore akaruhukira hariya haruguru mu bushera agataha 3 z'ijoro rijigije. Abahungu bakagenda bamurya amaturu menshi cyane, nagira navuze mukubita iyo ngegera. Abayobozi bari hanze bareba ngo nuguhoza umugore ku nyeti, umwe naraciye nararumize narimeye. Hari n'umugore nenohoza akaba yanyweye iyo inkweri urwagwa rwe yaruhaye, akavuga ati nagi ndakomena yagwe usanze no mu rugo urimo no gukama cyangwa se uri mu tundi turimo. Mukubite nta kindi watabaza, rero wamara gutabaza ukavuga ati
ubuyobozi hari aho badufasha hari naho nabo bigeraho ngo bikabacanga bakavuga ati nibyo abaturage babikize bagashyira muri rusange nabwo bikanga rwose arana gukubita ndeza kandi kugururira banakabonaho bakanagukubita pe ibi kandi bavuga ko iyo bibabayeho yakuregera ubuyobozi bw'inzego zibanze nta kintu na kimwe bubafasha bagasaba ko mu gihe bakorewe ihohoterwa nabo bajya bitabwaho turifuza ko iri tegeko rirengera abadamu byahinduka natwe tukagirira ijambo Ikifuzo njye nagira mu buringanire ni ukuringanira neza ku buryo nta muntu wasuzugura undi ukaba umeze neza umurwa warwawe ukaba ufite umutekano nta kutongana n'undi mbese ku buryo n'umuyobozi yaza ati nimusigaho murimo gutongana bigakunda nkaho umuyobozi yaje abica hasi bigaca hirya Theogene Bayingana ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge avuga ko ikibazo cy'amakimbirane kuko kikigaragara muri uyu murenge gusa hari uburyo buhari bujyanye no kugenda begera imwe mu miryango ibifitanye amakimbirane bakayiganiriza ndetse bakanahava bayunze namwisangiye kuko commitment y'ubuyobozi ni inshingano zacu kubafasha abaturage no kubumva kubasura kenshi no kubafasha kugira ngo ibibazo byabo bibashe gukemuka kandi ku gihe iyo ukomeje kugenda uganira n'aba bagabo bavuga ko ikibazo cy'amakimbirane akenshi giterwa n'ubuharike ndetse n'ubukene ugasanga birimo birateza ubukene mu miryango ari byo akenshi bibyara aya makimbirane Ngendi Jahami Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Gicumbi ho mu majyaruguru y'u Rwanda